Abashyitsi mbabure, mugende. Muragaruka hano sangahe? Saa 6 nimbahamagara. Sweetheart, hey, How are you? Fine. Oh, welcome. Peti, kuramo rinete udusobanure neza, byagenze gute? Uyu nguyu yaje mu rugo akubita mama nijoro cyane. Akubita mama wawe? Yaramukubise rwose, ndabyumva. Oui. Uravugisha ukuri, ugiye kuza? Yewe we, sha umva. Marina, nagukumbuye byo, harashize igihe. Sha, nibyo pe, banguka ubusa urakuza ngikira. Banenze ariba yabishirega. Use uraza utabazaniye amata koko n'umuceri? N'amavuta rwose mva. Aho ni sawa. Ahubwo banguka nyine. Oya, abana se abana kanze nyine, nshaka aho mbohereza, ntubizi baranyumvira rwose, barahita bagenda. Kanze mbohereze, baraza kuba bagaruka. Sawa nyine, banguka, banguka, banguka. Sawa. Brian, ibyana noneho. Samantha, umuntu yagiye he? Murabonye mukanga abantu muvuye gukina, mwigire hino rero mbabwire. Murabizi ko muri habaye iki? Hano haje iki? Ubwo rero n'ubu ngubu bagiye kuza. Ako mama. Ceceka, ntabwo ushonje? Ntabwo ushonje? None murarya, byagenze bite? Umva, hagiye kuza umushyitsi, mbabure, mugende. Muragaruka hano sangahe? Saa 6 nimbahamagara niba ngo muze. Urabona ntabwo muba mushonje se? Mugende. Hey, How are you? Fine. Welcome. Yeah. Welcome, Long welcome. time. Chérie, Iki? Se wowe uraza nuko usigaye unyakira. Songera ko yaburetse se, buretse. Harabura iki? Reka, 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 reka. Banza iki? Ako siwe n'amafaranga ubundi byari. None se urabona nanaje ko izi gukina? Mpereza. Sundi bagushyingiranye n'amafaranga cyane. Habura ubute. Ese amafaranga ni ikibazo? Subize se? Subize. Iki? Online. Hari Konti ikibazo? yawe simyizi. Yego. Ariko nyine mbone message hano. Wigira ikibazo. Muyo wakawa. Wewe wigira ikibazo. Yego. Nyine ngaho bikina kandi urarenza, wanyemereye n'amata n'agafuka k'umuceri n'amavuta. Amafaranga Yego. ni nyinda kumutinda nubwo nta butinda kibaho, nta butinda si Niherera kibaho. nyine rwose. Wewe mbwira ntare nze nkunde ya nimero yawe hageze irwa na 50 sengera nayisevinga. Reba. Yego. Ntuzongere. Noneho mpa. Ni Se ni ukugenda. Ahubwo nyine Ah, tugende mu cyumba ndetse turaguma. Ahubwo cyakoze. Twagiye. Ni Ese karibu. winsiga. Ni karibu, ngwino. Ndetse nyine nambara udukweto. Kino telefone nyisige hano. Telefone twagiye nyine chérie. Ubwo se ubwo rero ucamo. Yego ko cyane ahubwo wowe. Urahira. Mama, kuri kuri. Ntacyo mbaye mwana wa, ntacyo, have igenda. Oh, Humura, humura ariko ntacyo. oh, aho ngaho chérie we. Ntacyo uba. Ntacyo uba. Ubuzima. Vayo hano. Icazwa aha ngaha. Mama wanjye uzarinkorera. Buriya wari uhagaze hariya ku rugi ugira ute mu kanya kashize? Ese ko numva uri kurira? Mbizwa n'iki se? Nigeze mpamagara muze kumva? Gusa mama, nka buriya warizwaga n'iki? Ceceka aho ngaho, kandi ugira umunwa wa cyana. Umva nkubwire rero, Brian, ibintu wumviye hariya na mushiki wawe ntagomba kubimenya, urumva? Ibiki? Nta wundi muntu wo hanze ugomba kumva umbwira ngo wumvise ngewe ngo ndira, urabyumva? Kandi kugira ngo tubyumvikaneho neza, sibyo? Akira, ujya ku muhanda ugure biswi, nasigara uyitwarire, sibyo? Naho mva mu maso, genda. Nabyo n'umunwa bigira aha, nzaba numva. Unakubise nde? N'uyu nguyu ni wowe? Ubundi abantu b'iki gihe babaye bate? Waje mu rugo. Mwebwe ni bimeze bite? Gusagarira umuntu. Hano byagenze bite? Mwebwe ni mubire. Byagenze bite? Ako se mureke umwana avuge. Oya, muretse kubeshya. Umva, mwe muretse kubeshya, muretse kubeshya, abaturage nabo barabireba. Byagenze bite? Jewe n'uyu mwana twaba twarahuriye he? Byagenze bite? Waje mu rugo, njyana mu cyumba kubita umuntu. Ngo njya mu cyumba cyanjye. None se ni so? Uyu ni so? Abanyamagambo badusobanurire neza. None se Uyu ni so yakubita mama wawe? Ntabwo muzi. Yamukubise ari kangahe? Z'ijoro? Yaramukubise. Yaramukubise nese? Oya, uretse gato dusobanurire. Jewe uretse tuza. Jewe ndi umusitari, barabizi. Dore ndi umusitari n'aba baturage nibo babeshya. Ntabwo mubizi. Uretse gato, wisakuza. Ni gute ukubita mama w'umwana saa 4 z'ijoro? Ni gute ukubita mama w'umwana saa 4 z'ijoro? Njyewe umwana nimba yararose akayakumva yenda kumva ibintu nyine ntabwo mbizi. Kwanza buretse gato. Njyewe Kuramo hano. Ubundi ni gute wambara ibintu nk'ibi ukubita? Peti, kuramo rinete dusobanure neza, byagenze gute? Uyu nguyu yaje mu rugo akubita mama nijoro cyane. Akubita mama wawe? Gusa rwose Gusa ndabyumva. iki kigabo ni kibanza kizi hano. Oya, ni gute ukubita mama w'uyu mwana nijoro? Urabona wakubita umuntu? None se Oya, njyewe nimumbwire. Singwisheri wanjye. Ubu hari icyo adafite, amaso meza arayafite. None se uyu mwana ntabwo akuzi? Nawe ngiye gushaka. Wamuhaye n'amandazi ntazabivuge. Uyu mwana ibyo avuga arabizi. Niko musore, reba hano. Oya, reba hano rwose. Aya, reba hano. Ako kogera mba nawe. Niko musore, reba hano. Ushatse kuvuga ko wagiye gusambanya nyina w'uyu mwana saa 4 z'ijoro, kandi mbona ufite sheri wawe? Mu izina rya Yesu. Ibyo bintu baba bari kumva bishoboka. Ni gute waba ufite umusheri? None se uyu mwana Murebe. Banza unsobanurire neza njyewe. Uyu ni sheri we? Yaba wowe warahombye rwose, warakotoye. Nta kintu mumarira se basi? Warakotoye rwose. Reka nkwereke, mana kimfashe tukivane mu muhanda nkwereke.